nawe ngenzi uri noneho nkunda ibigohe byawe. yewe data we erega ntabwo ari uwa mbere ubimbwiye hari abantu benshi bajya bakunda kubya bakubwa ariko nkabona ntabwo bameze nka Nana nk'abata mu bishingwe mugende mumvira ahangaha umutima gwanjye gwashwanyukiwe mu gwawe niyo mva bidaduna ndagubwiza ukuri umutima gwanjye gwashwanyukiwe mu gwawe mu gwawe umva umutima w'urugoyi wowe wari wawumva hari abantu wari wawumva usije kwa dadabara wowe dada nta ntambara nkunda abagabo bafite ubwoya mu mazuru urabugira. none njye ntabwo ari ubwoya gusa mfite imvi mu mazuru bro mfite imvi mu mazuru man urumva ndetse nka mugabo wo kuri TikTok Nana mfite imvi mu mazuru bro. Nana reka nkubwira kandi kantu Nana reka nze kubwira kandi kantu utaruzi ntabwo njyanywa inzoga ntabwo njyanywa itabi uri kumva nawe mbwira ikintu urumva ko hari icyo nagukorera kirenze suri kucyumva ariko ubundi Nana dada reka nze gusaba ikintu kimwe dada reka nze nkubwira ikintu kimwe wambabarira ukanyera WhatsApp hari ngiye hari ikintu nshaka kukoherereza kugira ngo unyemere by'ukuri urumva niyagiye n'umugabo gucanga akagucangacanga mu mutwe urumva ikintu ndakohereza abo bantu bose uzahita ubavaho uhituma amagara ngiye uzamvana mu Rwanda nze kukure muri Australia ngiye ureba ndimo ndabikubwiza ukuri man niba bidakunze urumva niba bidakunze mereza nimero basi nje nkumara agahinda nje nkushimisha nje nkuganiriza wishime urumva wibagirwa abantu bakubabaje urukumva nje ntabwo ndi umwana nakubwiye ngo sharinga Monique aza guhera nimero yanjye cyangwa se manager Zaburoni azamani ntabwo mbazi Monique uramuzi wa mama bita Monique w'umugoyi nawe ariko Nana umva nkubwire umva nakuntu naguha nimero. Abantu mutabonye zino video ngiye kuvuga kabisa munyandikiye kuri WhatsApp yanjye ubundi nzibahereze WhatsApp uri kubona kuri screen yawe. Abantu mutabonye video y'uyu murundi kazi, abantu mutabonye video y'umuramyi, abantu mutabonye video za Baritazari, abantu mutabonye video za Emeline, abantu mutabonye video y'ingu yitwa Jihana, abantu mutabonye video ya Diane kabisa ewan izo video zose ndazifite. Abantu mutabonye video y'uriya mu ministry w'urubyiruko muri Uganda, umva n'izindi video nyine muzi z'abastari nk'uyu murundi kazi nawe ino video y'ideri gihanze vuba ngo uri kubona na video irahari ewan izo video rwose mvuze nimba utarazibonye nyandikira kuri 07793417 ubundi nziguhereze tu ubundi ukande subscribe ubundi turye shoretse go duhurire kuri WhatsApp ukabisundi ngutemo. Nimba hari yandike muri comment ko hari mubwira icyo gukora cyangwa se pasi umwe muri abo Monique cyangwa pasi. My goodness banyarwandakazi ndabinginze niba mwaramenye kuri imyanda kuva 2017 mwandike imitima muri comment ndabasabye ndabinginze mumbabarire niba koko iyi nyuguti ya ma ivuga umunyamahirwe ndayifite mu kiganza mumbabarire umumama mubonera amahirwe ntigeze mbona mu buzima bwanjye mwandike muri comment uyu mumama nameza nimero ya telefone mwandike imitima muri comment ndabasabye abantu mukunda ndandambara basi n'abanyanga basi mwandike imitima muri comment mu mahirwe ya nyuma y'ubuzima bwanjye mwandike imitima muri comment ndabinginze mubimwereke mumubuza amahoro muri comment mwandike imitima mumubuza amahoro muri comment. Imana yarabimbwiye
mwandike imitima muri comment. nabuze Monique cyangwa Zaburoni ngo aguhe nimero yanjye tukiri hano, kuko njye nta kuntu nshobora kukwandikira nimero tukiri hano paka mvuye. Nakwandikiye inbox wanga ku acceptinga message zanjye, urumva nana ndabizi neza nuvanga biraba birangiye. Guys ndi kubabwiza ukuri, uyu mumama n'intunga nimero ze muri telefone yanjye. Uyu mumama n'intunga nimero na reka nze mbabwire, n'intunga nimero ze muri telefone yanjye. Nzagurira abantu 5 mituweli hano live, nzakura live wanjye ngurira abantu 5 mituweli batishoboye. Nzagurira abantu 5 mushiremo imitima muri commentaire. Mushire imitima yanyu muri commentaire, ndabinginze mu binkorere. Nana naguri kumvikana nana. Abantu bazi Monique ni bamusharinge. Monique wa mama bita Monique ni bamusharinge, aze mubwira ko aguhe nimero kano kanya, kuko ni uragiye aho mbabara aho kiragatebe mu gihe mu materials gira ikintu abantu muzi ko mureke wanjye ko abantu benshi bangize, abantu benshi nkabona abanzi hirya no hino, nkabona kugira uranyumva urizo ukorana kuri kamera bankunda cyane abo ni serious nuramuka reka nze ndagukunda narapfuye. Reka nze nguteguze ikintu nuramukunze umva ngiye gutanga umuti, nindangiza gutanga umuti ndaba nambaye kuteri, ndaba ndimo ndakumva. Okay sawa, reka nze nganiza abantu bawe hano. Narababwiye peti yangu, narababwiye ntago ndi umuntu usanzwe kuri imihanda bro, ntago ndi umuntu usanzwe kuri imihanda man. None se reka nze mubwire, ntago bino bintu byumvikana. Umuntu araje arakuzamuye, arakwishimiye, aragukunda, mwese murimo murabibona. Umumama amaze kumpa amafaranga inshuro zirenze 3 bro. Nigute wambwira ngo ndandambara mba ndi kwikina? Nigute mwambwira ngo mba ndi kwikina hano kuri imihanda? Nigute uyu mumama nzamura mu bihumbi magana biba bimukurikirana hano niba tankunda? Gute ndimo ndababwiza ukuri kw'Imana yo mwijuru. Abantu mushaka kubona ibintu ndi kubabwira, abantu mushaka kubona icyo bita urukundo rutagira icyo bita uburyarya. Urukundo rutagira icyo bita uburyarya. Mukomeze muteshe uyu mumama umutwe, mwandike imitima muri comment. Ni byo gushaka kwivugishwa ngo nana ngo barakuroze, iryo ni ishyari mumfitiye bro. Ibintu by'abanyarwanda muza mukanwa ngo Kimenyi Ive ngo nana ngo yaramutwaye, ibi bintu ngiye kubihagarika kuri imihanda. Kimenyi mugiye kumwibagirwa kuri nana. Ninde wabeshye ko nana atwaye Kimenyi? Ninde wabibabeshye? Dore ninjiyewe wa nana, ninjye mwumva, ninjiyewe mureba. Abantu mujya muvuga ngo gareba muri mumama kunanditse ngo ndumusazi. Umenya uri umusazi none kukuzamura, none ko atabazamuye. Ndababaza kuki atabazamuye? Kujaza akandeba akabura amahoro akanzamura ngewe 1 2 3 kandi kubera iki? Dizira jibara ahubwo ninjye muraza kuroga wallahi. Ninjye muraza kuroga kubera yuko ibi bintu abantu benshi ntago bari kubikurura neza, ntago murimo murabikurura neza. Urumva?
njye narababwiye ngo gakondo yanjye gakondo yanjye ntabwo nzaguma mu Rwanda bro. Njye ntabwo gakondo yanjye nzaguma mu Rwanda. Uyu munsi meze ndimo ndababara, ariko igihe kimwe hano muzabona nuriye indege ndi kugenda, kandi iyo nzaba ngiye kugenda gusarura amafaranga, gukora akazi. Urumva njyewe nzafasha abantu kuri imihanda. Iyi mihanda agenda mu bantu bazahirwa bamara guhirwa, nkafasha abantu kuri imihanda. Abantu babafasha kuri imihanda mukabibona. Ubundi mukaza mwibaza uriya se wa wundi ndandambara yafashaga ngo ajye kurya kawunga, ajye kurya ibirayi n'imvange. Si uriya ndandambara turebe. Njye nzafasha abantu kuri imihanda hano. Wala njye ndimo ndababwiza ukuri. Ubwa mbere ngiye kujya muri Amerika, umuntu ugiye kunjyana muri Amerika arapfa. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika arapfa. Umuntu ugiye kunjyana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika arapfa. Guys, ndababwiza ukuri, ntabwo nari nkuriye kuzamurwa na kuri imihanda. Ntabwo nari nkuriye. Ikimenyetso cya mbere murabona nkwiriye kuzamurwa na kuri imihanda. Ntabwo mbikwiriye bro, ntabwo mbikwiriye. Reka tugende mu mafuti yanjye basi. Reka tugende mu mafuti yanjye abantu benshi bazi kuri imihanda. Ntabwo nkwiriye ntabwo nkwiriwe kuzamurwa n'uyu nana. Ntabwo mbikwiriye ba. Ariko today, uyu munsi ni njyewe uri ku ruhembe rw'abantu bari kumukurikiranga. Nana, nta muntu ugomba kuzamura kuri iyi pano yawe isige ndandambara wenyine, kugeza mvuye mu mwuka, kugeza Nana. Reka nze mwereke kano kantu. Ndahita mindu. Urabona hano nicaye? Madamu wawe urimo uramushyira mu bikanura byawe. Urabona ni umukozi mani. Ntabwo ari we. Very serious. Ntabwo ari we. Abantu barimo barambwira ngo ngiye gupfa. Ngayibaze. Can you imagine? Nana reka nkubwira, abantu bamaze kumenya kuri umugisha kuri ndandambara mani. Bamaze kumenya kuri umugisha kuri ndandambara. Umva ibintu batangiye kugutera nk'ubwo. Wallahi. Batangiye kuguteramo ubwoba, sibyo? Kugira ngo sinkazakuboneho umugisha. Mana, mu izina rya Yesu Kristo ngiye gusengera bano bantu. Roko borosanta shika babadiraka mekelekese kembrogo raka niki nisi nikamana roko borosanta. Hallelujah. Abantu muri kuniranya nana mukavuga ibigambo, ndabirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Reshika baba didilo roko boro Santa Maria lokosi kemere paracetamol. Yes, ndabirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Roshimiliki sakapakaroko loko sikimiki no. Abantu muri kuniranya nana ndabiruka, ngiye kuvuga mu ndimi. Abantu mushaka kuniranya nana mbirukane mu izina rya Yesu. Uyu mumama no mugisha kuri ndandambara, abantu bari kumubwira ngo nana ngo bagiye kumuroga kubera umugisha bari kubona ngiye guhaga muri ukuboko kwanjye kwanditsemo inyajwi ya ma riki no ko paracetamol ro. Barambwe ngo ni inkumanure. Barambwe ngo ni inkumanure, ngo ngiye gupfa. Soma hasi muri comment. Reka ntabwo ndi gusaba ko ubwo wamenye ko aba Australia ahoshe. Ninde ubivuze? Siko namubona. Ese koko numva nana utumye avuga amagambura. Guseka umujama ndabona ari serious. Ndi serious nyine. Muragira ngo ngiye kurungura mu Australia kazi. Peti yako. Uyu nguyu nana ndamutse murunguye, uyu mureba uyu. Nana
none se nta ntambara twageze aho kurongorana ryari? Narinzi ngo turi kuri nimero iyo twagezeyo ryari? yo kurongorana tuzazana kuri nimero kuri telefone kuri WhatsApp, ariko ngiwe gahunda mfite niba bishoboka uza ari ikibwirongorere twambikane impeta mushake mubera umugabo birangiye. Niba koko uri serious buretse gatiya buretse mbere yo gukomeza nshaka manza mve kano kantu buretse gatoya. Ibo nge nayirebesheje amaso iriya niyo bita Gehinomu. Nagiye mbona imihora myinshi, nabonye umuhora witwa Ishanga. Rero niba twavuga ngo ni ikibuti kiriya, niba twakita igiki, icyo nzi cyo gusa buretse ongera mve n'uyu nguyu. Mwumvishe video yasohotse y'umukobwa witwa Kirabo Kisitu y'umusuwagege. Wenda ibyo reka tubyo, ariko mbega urwo uziko wajya mukabyina mwa Jesus. Noneho iyo nabonye ntago ari ingiye, iyo none hitumye mamuka. Yesu we toka uziko ndi kwikanga mu diamond. Nyansura wa Nyayikivu ashobora kuba ari nyirakuru uriya mukobwa. Abandi bati ni umuhora wa Horumuzi. Abandi bati budiho buryo uva mwitako nta kuntu n'ubundi ari amataye yabura misoko ya Nile. Abandi bati turemeye noneho koko Nyabingi yaturutse Bugande. Rero nyuma yo kukumvisha abo bantu ikintu agira nkumvishe fresh, nimba nawe utarabona ino video bro, ewana ukaba ari muri ba bantu rwose bakiraho ngo basketa, ugomba gutunyandikira kuri nimero yanjye ingi uri kubona kuri screen yawe 0793474225. Ino nimero kabisa nyandikira kuri WhatsApp nawe ngugezeho nkwereke ikintu bitumhora Horumuzi bro. Hano nanjye nayirebye mpita nyamanika, we nyandikira none direct. None nkundi ibigohe byawe. Erega ntago ari wa mbere ubimbwiye. Hari abantu benshi bajya bakunda kubiya abakobwa, ariko nkabona ntago bameze nka Nana, nkabata mu bishingwe mugenda mumviranga. Umutima gwanjye gwashwanyukiwe mu gwawe, niyo mva bidaduna ndagubwiza ukuri. Umutima gwanjye gwashwanyukiwe mu gwawe, umutima gwanjye gwashwanyukiwe mu gwawe. Umva umutoma w'urugoyi wowe wari wawumva? Hari abantu wari wawumva usije kwa dada bra wowe dada. Nta ntambara nkunda abagabo bafite ubwoya mu mazuru urabugira. Nje ntago ari ubwoya gusa mfite imvi mu mazuru bro. Mfite imvi mu mazuru man. Urumva? Tetse nka mugabo kuri TikTok. Nana mfite imvi mu mazuru bro. Nana reka nkubwira kandi kantu. Nana reka nze nkubwira kandi kantu utaruzi. Ntabwo njya inzoga, ntabwo njya itabi, uri kumva? Nawe mbwira ikintu urumva ko ari cyo nagukorera kirenze. Suri kucyumva? Ariko ubundi Nana dada reka nze gusaba ikintu kimwe. Dada reka nze nkubwira ikintu kimwe. Wambabarira ukanyera WhatsApp. Hari hari ikintu nshaka kukoherereza kugira ngo unyemere by'ukuri. Urumva? Niyagiye n'umugabo gucanga akagucanga mu mutwe. Urumva? Ikintu ndakohereza abo bantu bose uzahita ubavaho, uhituma amagara ngewe uzamvana mu Rwanda nze kukure muri Australia. Ngiye ureba ndimo ndabikubwiza ukuri man. Niba bidakunze, urumva, niba bidakunze mereza nimero basi nje nkumara gahinda, nje nkushimisha, nje nkuganiriza wishime. Urumva? Wibagirwa abantu bakubabaje. Urukumva? Nje ntago ndi umwana mu. Nje ntago ndi umwana. Nakubwiye ngo sharinga Monique aza guhe nimero yanjye cyangwa se manager Zaburoni. Azamani ntago mbazi. Monique uramuzi wa mu mama bita Monique w'umugoyi nawe. Ariko nana umva nkubwire nikutengewe. Umva nta kuntu naguha nimero ya nta kuntu naguha nimero.
umva nta kuntu naguha nimero yanjye nkiri kuri live urarindira ari uko mfunga. Alright? Okay, reka mweke kuntu urayimereza. Mweke kuntu urayimereza. Sibyo? Swemera kuri umugore wanjye. Ubyemera? Swemera ko ibyo ufite byose ari ibyanjye. Oya ntabwo mbyemera. Gute se kandi utarasaba? Nyine buretse ko atari ko ubu ngubu ndagufite nyine ngo bitari byajya mu mategeko. Ubu uramfite hano kuri live. Okay. Cyane pe. Urumva? Umva nkubwira ikintu kimwe, sibyo? Ugiye gufata telefone yawe kano kanya. Ngiye amafaranga nyohereza kuri Manegra, ntabwo njya nyohereza kuri ntabwo nimero yanjye ijya igaragara. Telefone irazimya sha. Umva, ntabwo ndi mu muhanda. Baya buretse ubu ntabwo ndi mu muhanda sha. Ubu ndi wa telefone yongere dore sharijeri ngiye ndayifite. Igiye kugenda ku cyatsi kari kugereka ko ntabwo ugiye kuzimasha. Telefone arigiye nashometse. Niri ko arimo arandika ngo afite abagore babiri kandi mu kanya arimo aratubeshya ngo abagore bahukanye, umugore ahita aza gukoropa ngo ni umukozi kandi nta ujya umbeshya. Ariko nana reka nze nkubwire, ubu ngubu uramutse uje mu Rwanda ukareba mituweli ndakivuriza kuri mituweli ya data, urumva utamfite ariko ubundi uri mu biki? Urumva utamfite? Uziko nyivuriza kuri mituweli. Wivuriza kuri mituweli ya papa. Ukaba ushaka none se njyewe ko mpenze uzanshobora, njyewe ko ntivuriza kuri mituweli uzashobora kuntunga? Wenda mvuze ndamutse mvuze ngo nzagutunga aho nabaciye amabere, sibyo? Urumva? Ndamutse mvuze ngo nzagutunga. Sorry, ndamutse mvuze ngo wowe nguzantunga, naba ngusuzuye kandi ntabwo nkeneye kuzagusuzugura mu buzima bwawe. Sibyo? Ngiye ureba. Ngiye ikintu nkeneye nzaraza muri akazi unshakire job. Nishake nzaje kuvitura wese. Tuarete. Uzagera hano gute? Umva we nzana passport yanjye nyerekena na. Zana passport. Nana reka nzane passport. Uziko nashatse passport kubera reka nze mweke passport. Mbabarira ubugumyanga nzane passport. Sibyo? Nyiza. Nakwingerwa nakuboneho. Ntuyizane. Okay, buretse nze nkubwire. Umbaze nkubwire. Okay. Mbwira ibyo bintu byose ushaka kubwira mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza. Ubundi muri mu byo kumva no kuvuga mu Cyongereza cyangwa Igifaransa. Nana. Écoute-moi. Donc c'est pardon bébé. Izi nyoni zirimo zirakuririmbira urimo urazishimira mu matwi yawe. Ndimo nazo zikundira ngo umva zirikana yuko konana agukunda cyane iyo tubona. Ndazigutuye uturirimbo tw'utwo tunyoni n'utwumva ubwe neza ngaho komeza umbwire mu Gifaransa. None se tu es en dehors de tu à la maison là-dedans. Où est-ce que vous êtes? Tu es à la maison? Dans la maison. Ok, Nana. Tu m'as demandé iwawe vuga ngo iwanjye. Uri wanjye. Yeshe mu. Ngaho bimbwire mu Gifaransa. Ariko Nana uranafite mu kanwa heza koko bareza ko ndi guseka uranajye mfite mu kanwa heza. Ok, je vais te dire quelque chose. Aujourd'hui, je ne suis pas dans une bonne vie. Donc, je suis dans une mauvaise condition. N'est-ce pas? Sheri muri comment baravuze ngo dusigaye tunasa. Ngo dusigaye tudusa.
ngo noneho ngo usigaye ufite iminwa ya sexe ngo iri pink ngo iminwa yawe iri pink wayibonye ngo kiwingu narayiretse kiwingu narayiretse kiwingu eregana na kiwingu yatumaga iminwa yanjye yicika za zindi zitwa ngo za ngufu baciye mu Rwanda. Yesu sinzizi ko nta inzoga sinabwirwa n'iki wa muntu nawe ntabwo unyinzoga nawe ntabwo unyinzoga nta bushobozi nabona bwo kwigira mu kabari. Uzi ko nanjye ntanywa inzoga warubiye. Nadia yaravuze ngo usigaye usa ngo nka 50 cents. Ubwo so amuzi 50 cents umunyamerika w'umuraperi. ngo skin yawe bisigaye meze nk'iyantuza noneho kano kantu ngo wogoshe ugasiga hano. Allahu akbar ya Allah birabira wallahi na shaitan la jibilai akangaka akakakwishe bakita suna murefu. Na Nadia muri comment ngo ahise abona usa nka 50 cents. Icyakoze reba kaboro nambaye ako nta gace se kandi reba kano gapira nambaye urabona gafite amaboko maremare reba noneho reba ibo kuriho reba igituza uriho ariko usigaye ukora gym. Ndashaka kugira ngo umva nkubwire ndashaka kugira ngo njye mu kazi ukumva njye nigaburira ngure atere y'ibihumbi 100 cagura atere y'ibihumbi 100 uburyo uzajya wifuza kunza live kundeba gusa uburyo ngana mu hejuru mu gituza. Dore muri comment abakobwa bose barimo aravuga ngo iminwa yawe ngo yabaye pink. none reba ijosi nsigaye nibitse Allahu akbar. urabona ijosi nsigaye nibitse bro. urumva nana ndimo ndakubona ariko ngende cyiza cyawe ngo wayimi. Aha pasi yaje bagiye umva reka mubwira guhe pasi iha nta ntambara nimero yanjye mpite mfunga live barayihageze. Narakubwira njye ndagiye oya buretse manze nkubwira ngambwira vuba okay twagiye reka ni muting oya ntuyimuting reka kwimuting umbanana uyu munsi uze kugura no dushyimbo urumva nze kuyina ngo rero ibiro wambwiye ko nta mafaranga yanjye ugishaka. Wambwiye ko nta mafaranga yanjye ugishaka ushaka nimero gusa. Mw'abanyarwanda uyu muntu sinamubwiye ngo urashaka amafaranga arashaka nimero akambwira ko nta mafaranga ashaka mumbere mugabo.